Sope. Ha? Hariya ngo ni icy'abagore ngo n'abana. Ha! Koma ni icy'abagabo ahubwo. Karyoshye se? Arabaza amenyo y'uko ureba umunwa we. Aca, nkamereye nabi. Ndakwitabye. Mfite ikibazo cya kukubaza. Bajya kuza hano kambwira ngo nutinda gutaha iwanyu biraba nabi, ugahita wikubita ukagenda. None uyu munsi ko waraye, wambona nta n'igitekerezo ufite cyo gutaha. Ongera usubiremo. Nta gitekerezo ufite cyo gutaha Ngo? kandi wajya guhita utaha. Uko ngo nongere? Ni kukubaza ko wajya kurara hano cyangwa se tukirirwana, ukazinduka iya rubika, cyangwa se ugahita wirukanka unkubita ingutiya n'ibiki byose, uratashye iwanyu. Nta hanjye ahariho. None uyu munsi ko Nta udafite hanjye. gahunda? Kuzi ko abagabo ubu n'abasore bo mutagitekereza. Njyewe njya hehe? Unyohereje se aho? Ntabwo uri butahe se? Nta hanjye ahe. Turarubana. Ah, ni bya bindi byawe. Njyewe njyewe. Ah, gusa ndakuyobeka. Uraje mbona. Ahubwo mbwira ngo agatike utahe kubera Itike y'icyo ariko? ushobora no kugenda. Ureba ukuntu agiye kuza amafaranga yo kuncyura. Turarubanamo. Njyewe mbana nawe, ndetse ibyo bintu twari twarabivuganye Inka mu yawe. masezerano dufitanye no mu rukundo rwacu. Njye nigeze mubwira ko nshaka kubana nawe kano kanya. Turabana rero. Ntabwo ari uko nshaka ko tubana. Turabana. Ngomba kugusaba nkagukwa, nkabyereka iwanyu. Wankoye turi kumwe, wankoye turi kumwe. Njye ntabwo nshaka kwishingira ibyo se, ntabwo ubizi? Ubwo se Narabikubwiye. Wishingiye kangahe? Turaranye kangahe? Ese niba twararanye ahubwo twa Amahamwe ariko wubake. Kuzi ubu ndiko mbona wahindutse. Igitenge nubwo cyaba cyamfata. Reka wajuje ni amavura. Ahubwo mpa amafaranga njye guhaha. Wowe ujya guhaha mani, reka imikino utahe iwanyu bataza no kuba baguhamagara bakakubaza iyo waraye cyangwa iyo wiriwe. Hari abandi ugiye kwinjiza se? Ahehe se hari undi muntu urasanga hano? Umaze kungira agakecuru ngo ntahe. Hano muba mwarongora gusa ca ca. Aha ni muri kurusi. Ariko ntabwo ari uko byari kugenda. Njye nakubwiye ko nshaka kugusaba tugakora ubukwe. Uransabira hano rero. Ako ndinda nishingira. Usabira ntabwo byakunda. Ndumva ukomeje bya bintu nafataga burage, ndumva bibaye sérieux. Nakubwiye ngo ibintu urimo uyivemo. Umva, reka nkubwire. Aha. Ibintu Hanyuma oya. nkazaza no Tubigenza kwiyereka ute? nkabwira iwanyu ko nibura tugiye Icyanzanye kubana, ntacyo uzi. tugahana itariki yo Ntabwo kubana. ntabwo uramenya icyanzanye rero. Mfite do warinteye ubwo mperuka. Wari uzi ko ntabyo ndakureba hano bitangira kwijijisha. Do ubu ndamuhetse, ndaba njya hehe? Nahoze inyumiye, uratwite? None umva, umva ko ntatwite, umva. Arimo rero. Ntabyo ndi kumva. Winyirukana. Ntabyo ndi kumva, ntabyo ndi kumva. Ibyo bintu se ni ibiki? Hagarara umva. Arimo rero noneho. Izo ni inzoka urwaye. Wongere kuzakurisha. Arimo nyine. Jyewe ubu Ahubwo reka nigire kuryama, ndi kumva naniwe. Umwana ari kuntegeka kujya gute kuryama, siko bimeze? Kandi aragutegeka no kurya amacunga. Ese nturi papa we? N'amanderena. Cyane rwose. N'ibinyomoro. Ahubwo ntugiye kuryama. Njyewe ndyamana nawe? Ko twaryamanye. Twaryamanye. Amubwire rero, sorry, amubwire ibintu tugiye kubigenza. Njyewe nzi ko ngukunda kandi n'uwo mwana ni uwanjye pe. Ahubwo umwana ntegeretse kuzana za vandarateri hano, tugerageza ubu nugenda uzane vandarateri. Njyewe Ahantu haba hashyushye akavandarateri kaba gakenewe rwose. Umwana ari kumbwira ko akeneye vandarateri. Ari kumbwira ko akeneye intuza, akanyama kokeje kameze neza. Urahagaze undi ruhande, si uri kunkora iki ruhande? Ariko kabiri zanyu ntizijya zirangira. Uwo mwana wagiyemo iri joro, niba ari iri joro, niba atari n'iri joro, Ubwo niba uri mperuka kuvuga ko aha. yatangiye kugutegeka vandarateri, akagutegeka n'inyama zokeje cyangwa ibiki n'ibiki n'ibiki. Hano we. Ngaho utangiye no gucira mu nzu. Reka, bya bintu bigize seri. Kari kantegetse. Umwana yagutegetse ngo ucire mu nzu? Habona gucira mu kanwa. Sibwo nagendereye. Ubu ugiye kujya ungaburira noneho ibiryo waciriye. Genda, genda n'igikombe nciremo. Sonia, reka nkubwire. Uyu munsi se turi kuwa kane? Babarira utahe. Ngewe ku cyumweru nzizana iwanyu. Umva. Nibura uze bazi n'aho wagiye. None se ubu urabwira ngo iwanyu Antegetse ngo genda nikundere icyugazi, genda. Tuzarwana muse Kigali se. Ha!